Muraho, nize umwanya gato wo gukunda amateka nawe ushaka kumenya inkomoko y'ibyo wizera, wumve neza kandi usobanukirwe amateka y'iyobokamana n'inkomoko y'abantu. Burya ushobora kuba utazi ko byuzuyemo amabanga n'amacenga menshi, amabanga ashobora guhindura burundu uko wumvaga isi ndetse n'ibyanditswe byera. Muri iyi documentary tugiye gushyira hanze ukuri kwagiye guhishwa mu binyejana byinshi, ukuri kuzatuma abantu bahumuka amaso bakabona ishusho y'ukuri y'amateka y'iyobokamana n'uruhare rwa Afurika muri yo. Iyi ni Global Insight Rwanda, aho dusesengura tukaguha amateka y'ibyo utazi ndetse nitwe ntwaro yawe yaziye kurwanya ibyakujijisha yewe n'ibikuyobya, tukaguha ukuri gucukumbuye neza kuzakuvana mu bujiji bwo kutamenya, tukagufasha kuba injijuke itajorwa. Muhawe ikaze. Global Insight Rwanda. Open your mind. See beyond. Stories the world never knew. Hidden truth deep in time. Discover the world through a different mind. Global Insight Rwanda. See the unseen, know the truth. Global Insight Rwanda. From Rwanda to the world. Wowe ukineza amatwi, ngwino twinjirane tujyane mu rugendo rw'ubushakashatsi bwimbitse bugamije gusesengura ingingo enye z'ingenzi zagiye zihishwa kandi zikagoreka. Isano ya Isirayeli na Afurika, isura nyayo ya Yesu n'ubwoko bwe, umwihariko wa Bibiliya ya Etiyopiya ariyo Kushi, izina mukunda kumva kandi mugasoma muri Bibiliya n'ibitabo byayo byihariye, ndetse n'aho isanduku y'isezerano iherereye ubu. Ibi byose bifitanye isano ikomeye n'amateka ya Afurika akenshi yagiye yirengagizwa cyangwa agahindurirwa isura. Iyi documentary intego yayo ntabigamije guhindura ibyo wize gusa, ahubwo ni ukugira ngo tugufashe gutekereza ku kuri kwagiye guhishwa, kugarura agaciro k'amateka ya Afurika no gusobanukirwa uruhare rwayo mu iyobokamana rya Gikristo. Tugiye gusobanukirwa impamvu zimwe mu nyigisho zagiye zihindurwa n'ingaruka zabyo ku myumvire y'abantu, cyane cyane Abanyafurika. Iki rero ni igihe cyo guhumuka amaso tukareba amateka mu buryo bwuzuye, butagoretswe n'inyungu za politike cyangwa iz'amadini. Niba ukiduteze amatwi, reka tuvuge ku gihugu cya Isiraheli, igicumbi cy'amateka n'iyobokamana rya Gikristo mu isi. Isiraheli ni igihugu cy'amateka maremare n'iyobokamana rikomeye, ibi nta wabishidikanyaho, inyandiko z'ubu ndetse n'iza kera zirabihamya. Ubu iherereye mu gace bita uburasirazuba bwo hagati muri Aziya y'Uburengerazuba. Iyi mipaka yashyizweho vuba aha, ariko iyo ugiye mu mateka yo hambere aha ushobora kwibaza uti ese niko byahoze? Igisubizo ni oya. Kuri nyako kugaragara mu bitabo by'amateka byirengagijwe bikanahishwa kure hagamijwe kuyobya umwirabura, kwerekana ko Isirayeli yari muri Afurika cyangwa se yari ifitanye isano ikomeye n'uyu mugabane wa Afurika. Isirayeli ihana imbibi na Libani cyangwa Lebanoni ku izina rikoreshwa cyane muri za Bibiliya. Mu majyaruguru hari Siriya cyangwa Aramu ku izina rizwi cyane muri Bibiliya. Mu majyaruguru y'uburasirazuba hari Jorodani cyangwa Yorodani. Mu burasirazuba hari Misiri cyangwa Egiputa, bakunda kubisoma gutyo muri za Bibiliya z'Ikinyarwanda. Mu majyepfo y'Uburengerazuba iherereye ku nkombe y'inyanja ya Mediterane cyangwa inyanja nini nk'uko Bibiliya yita. Umupaka ugabanya Afurika na Aziya ufatwa nk'aho unyura mu muyoboro wa Suwezi mu Misiri. Misiri ubwayo ni igihugu cyihariye kuko igice kinini cyacyo kiri muri Afurika, ariko igice cya Sinayi kiri muri Aziya. Isirayeli ihana imbibi n'igice kinini cya Sinayi, bityo rero ikaba iri mu ruhande rwa Aziya. Ariko se twibajije nk'uko turi gucukumbura amateka, iyi mipaka y'ubu yabihuje n'amateka ya kera? Nubwo ubu Isirayeli ibarirwa muri Aziya, ubumenyi bw'isi geology n'amateka ya kera byerekana isano ikomeye ifitanye na Afurika. Iki gice cy'ubutaka kigeze kuba gifatanye na Afurika mu myaka miliyoni ishize. Ese iyi sano yaba yaribagiranye cyangwa se yaba yarashyizwe ku ruhande ku mpamvu zihariye? Uburyo bw'ubumenyi bw'ubutaka, Isirayeli ku gice cy'ubutaka bita Arabian Plate. Iki gice kigeze kuba gifatanye na Afurika mu myaka miliyoni ishize, mbere y'uko gitandukana gishyiraho inyanja itukura n'ikibaya cya Rift Valley. Ibi bituma mu rwego rwa siyanse Isirayeli ibarwa ku mugabane wa Aziya, ariko inkomoko yayo y'ubutaka ifitanye isano na Afurika. Ikindi cy'ingenzi ni uko mbere y'uko umuyoboro wa Suwezi ucukurwa mu 1869, ubutaka bwa Isirayeli n'ubwa Afurika bwari bufatanye, nta kintu na kimwe kibutandukanya. Hari abahanga mu mateka bavuga ko uduce twose kuva mu Misiri, Isirayeli kugeza muri Siriya cyangwa Aramu twigeze gufatwa nk'igice cya Afurika kubera imico, uruhu rw'abantu n'uburyo bari batuye. Izina Middle East, uburasirazuba bwo hagati, rifatwa na bamwe nk'iryazanywe n'abakoloni b'abazungu mu rwego rwo guhindura imyumvire y'akarere. Tubitinzeho gato, inkomoko y'ijambo Middle East ntabwo ari ijambo rya kera cyane, yahimbwe n'ingabo z'Abongereza n'Abanyamerika mu ntangiriro y'ikinyejana cya 20, cyane cyane mu mwaka w'1902. None icyo twakibaza ku cy'ubu
Isirayeli idashobora gufatwa nk'igihugu kibarirwa ku mugabane wa Afurika. Niba hari isano ikomeye hagati ya Isirayeli na Afurika, kuki itafatwa nk'igihugu cyo muri Afurika? Ni izihe mpamvu zatumye iyi myumvire ihinduka, kandi se ni bande babigizemo uruhare? Nyuma y'ikinyejana cya 20 nyuma y'intambara y'isi yose n'ihinduka rya politike mu karere, imipaka mishya yashyizweho. Izina Middle East ryakwirakwijwe cyane ibihugu by'Uburayi na Amerika, bityo bishyira Isirayeli mu gace ka Aziya. Ibi byatumye imyumvire y'aho Isirayeli iherereye ihinduka mu buryo bwa politike n'ubumenyi bw'isi bwa kijyambere. Iki cyari igikorwa cya politike cyo gutandukanya Isirayeli na Afurika kugira ngo haburizwemo isano n'amateka n'umuco. Nubwo Isirayeli ifitanye umubano n'ibihugu bya Afurika mu buryo bw'ubukungu n'ubufatanye, ntabwo iri mu muryango w'ubumwe bwa Afurika, African Union. Imico yayo, amateka n'imibanire yayo byakunze guhuza cyane n'ibihugu by'Abarabu n'ibindi byo mu burasirazuba bwo hagati, ariko ibi ntibikuraho inkomoko yayo ya kera. None hari ingaruka zo kuguhinduka kw'imyumvire. Yego, iyi mpinduka mu myumvire yagize ingaruka zikomeye ku buryo abantu bumva amateka ya Bibiliya ndetse no kwisana abanyafurika bafitanye n'aya mateka yera. Guhisha isano ya Isirayeli na Afurika byatumye abanyafurika benshi bagirwa uruhare rwabo mu mateka ya Bibiliya ndetse n'inkomoko yabo ya kera n'iyobokamana rya gikristo. Ibi byatumye bumva ko idini ryabo ryaje riturutse kure kandi ko nta sano bafitanye na ryo. Ibi rero byakozwe ku mugambi w'inyungu z'abakoloni mu kubibagiza no kubakoropa cyangwa kubahanagura mu mutwe. Reka tube tuvuye gato ku bijyanye n'isano Isirayeli ifitanye n'umugabane wa Afurika. Ahubwo reka twerekeze ku ngingo ya kabiri y'idokimenteri, twivugire ibyashyuye ku nyandiko n'ukuri kuvuga ku isura ya Yezu cyangwa Yesu n'ubwoko bwe. Mu mashusho menshi, amafilme n'ibitabo, Yesu akunze kugaragazwa nk'umuzungu ufite uruhu rwera, amaso y'ubururu n'imisatsi miremire y'itaka. Iyi shusho yagiye ikwirakwizwa mu isi yose, ikaba ishusho yemewe na benshi. Ariko se koko iyi shusho yabihuje n'ukuri kw'amateka Yesu yaba yari umuzungu? Iyi shusho yatangiye gukwirakwizwa cyane mu Burayi mu gihe cy'ububyutse Renaissance, cyane cyane mu kinyejana cya 15 n'icya 16. Abanyabugeni b'icyo gihe bashushanyaga Yesu asa n'abantu bo mu bihugu byabo kugira ngo abantu babone ko abari hafi. Iyi shusho niyo yakwirakwiye mu isi yose binyuze mu bukoloni n'iyogezabutumwa, bituma ishusho yemewe na benshi ndetse ikaba yaranashinze imizi mu bitekerezo by'abantu benshi ku isi. Ubusobanuro bwa Bibiliya n'ubushakashatsi bwa siyanse, Bibiliya ubwayo itanga ubusobanuro bw'isura ya Yesu. Kandi se siyanse yaba yarashoboye kugaragaza ishusho ya hafi y'uko Yesu yaba yarasaga? Tugiye kurebera hamwe imirongo ya Bibiliya n'ubushakashatsi bwa siyanse byerekana isura nyayo ya Yesu. Nubwo Bibiliya itasobanura isura ya Yesu neza, hari imirongo imwe n'imwe ikoreshwa mu gusobanura isura ye. Urugero ni mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 2 umurongo wa 14 kugeza ku wa 15. Havuga ko umusatsi we wasaga n'ubwoya bw'intama bwera cyane n'ibirenge bye nk'umuringa utunganyijwe. Abashyigikiye ko Yesu yasaga n'umwirabura bavuga ko umusatsi nk'ubwoya bw'intama uba upfunditse cyane, naho umuringa utunganyijwe uba ufite ibara ry'ikigina kijimye cyangwa se umukara. Ikindi muri Daniel ibice 16 umurongo wa 6 havuga ko umubiri w'umuntu umumarayika Daniel yabonye wari nk'ibuye rya berire, mu gihe amaboko n'ibirenge byari nk'umuringa ukeye. Ubushakashatsi bwa siyanse forensic anthropology nabwo bwagize uruhare mu kugaragaza isura ya Yesu. Mu mwaka w'2001 umuhanga mu by'ubumenyi bw'imibiri witwa Richard Neve yifashishije ubumenyi bwa siyanse n'utubure tw'Abayahudi bo muri icyo gihe cya Yesu, akora ishusho yerekana umugabo w'icyo gihe uko yasaga. Iyi shusho yerekana Yesu ufite uruhu rw'inzobe yijimye cyangwa uruhu rwatwitswe n'izuba nk'uko abantu bo mu burasirazuba bwo hagati basaga. Yari afite amaso y'umukara ndetse n'imisatsi y'umukara migufi kandi ifunditse, kuko Abayahudi bo muri icyo gihe baterekaga imisatsi miremire, kandi yari afite ubwanwa nk'uko byari umugenzo mu Bayahudi b'icyo gihe. Iyi shusho yari itandukanye cyane niyo twamenyereye, ariko ihuye n'ukuri kw'amateka n'ubumenyi bwa siyansi. Yesu nk'umuyahudi wo muri Galilaya, ubwoko bwe nyabwo. Yesu yari umuyahudi wo muri Galilaya mu kinyejana cya mbere. Ibi bitanga ishusho y'ubwoko bwe nyabwo butandukanye n'ibyo twamenyereye. None wakwibaza uti, ese ubwoko bwe nyabwo bwari ubuhe? Yesu yari wo mu muryango w'Abasemite, ari nawo muryango umwe n'Abarabu ba kera. Ibi bishatse kuvuga ko atari umuzungu wo mu Burayi, ariko kandi atari n'umwirabura wo muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Yari afite isura ihuriweho n'abantu bo mu burasirazuba bwo hagati. Abahanga bavuga ko umugabo w'umuyahudi wo muri icyo gihe cya Yesu yari afite uburebure bungana na metero 1 na santimetero 55, kandi akaba afite umubiri ukomeye bitewe n'uko Yesu yakoraga akazi k'ububaji kasabaga imbaraga, kandi akaba yaragendaga n'amaguru intera ndende. Ibi byose birerekana ko isura ya Yesu yari itandukanye cyane n'iyo twamenyereye, kandi yari ihuye n'iyo abantu bo mu karere yavukiyemo. None hagati aho ngaho reka tuvuge kuri Black Jesus, Yesu w'umwirabura, n'impamvu y'uyu Yesu w'umwirabura aho byavuye. Mu gihe ishusho ya Yesu umuzungu yakwirakwizwaga cyane, hari n'igitekerezo cy'uko Yesu yaba yari umwirabura. Iki gitekerezo gishingiye ku ki, kandi se cyagize izihe ngaruka ku bantu?
Igitekerezo cya Yesu w'umwirabura cyakoreshejwe cyane mu gihe cy'ubucakara n'akato, apartheid or segregation, muri Afurika ndetse no muri Amerika. Kwemera ko Yesu ari umwirabura byafashije abirabura kumva ko Imana ibumva kandi ko ibasanga mu karengane kabo, kandi nabo bafite agaciro mu maso y'Imana. Byabaye ikimenyetso cyo kwibohora no kwishakamo ishusho y'Imana. Hari amatsinda y'abirabura cyane cyane muri Amerika bemera ko abirabura aribo bakomoka ku miryango 12 y'Abisiraheli. Kuri bo ntibabikozwe. Yesu ntiyari umuzungu, ahubwo yari umwirabura w'umuyuda, kandi bavuga ko ishusho ya Yesu w'umuzungu ari ikinyoma cyazanywe n'abakoloni kugira ngo bice abirabura mu mutwe. Ibi byose birerekana ko isura ya Yesu yagiye ikoreshwa mu buryo butandukanye bitewe n'inyungu za politike n'iz'amadini. Reka twinjire ku ngingo ya gatatu y'iyo dokumenteri. Reka turebe Bibiliya ya Ethiopia ariyo Kushi ya kera mwumva, kandi tuvuge no ku bitabo byahishwe. Bibiliya ya Ethiopia cyangwa Kushi ifite umwihariko ukomeye, itandukanye cyane n'izo twamenyereye. Ese ni irihe tandukaniro, kandi se kuki Bibiliya ya Ethiopia ifite ibitabo byinshi? Bibiliya y'Abaprotestanti ifite ibitabo 66, 39 mu Isezerano rya Kera na 27 mu Isezerano Rishya. Bibiliya y'Abakatolike ifite ibitabo 73, harimo ibitabo 7 bya Deuterocanonical mu Isezerano rya Kera. Ariko Bibiliya ya Ethiopia Orthodox Tewahedo cyangwa Kushi ifite ibitabo 81. Ibi bishatse kuvuga ko irimo ibitabo 15 birenze ku z'Abaprotestanti n'ibitabo 8 birenze ku z'Abakatolika. Ibi bitabo byihariye byagiye bihindura imyumvire y'amateka y'iyobokamana. Ibihe bitabo byihariye biri muri Bibiliya ya Ethiopia bitari mu zindi Bibiliya, kandi se bivuga iki? Reka turebere hamwe bimwe muri byo n'ubutumwa bwabyo bw'ingenzi. Muri ibyo bitabo byihariye harimo igitabo cya Enoke. Iki gitabo kivuga ku bintu byinshi by'ibanga abamarayika bamanutse ku isi n'ubuhanuzi bwa kera. Cyakoreshwaga cyane n'Abayahudi ba kera ndetse n'Abakristo ba mbere. Muri Ethiopia baracyagifite kandi bakemera ko ari ijambo ry'Imana. Iki gitabo kivugwa no mu Isezerano Rishya muri Yuda igice cya 1 umurongo wa 14 kugeza ku wa 15, bityo kikaba cyari kizwi cyane mu gihe cya Yesu n'intumwa ze. Igitabo cy'Ijubili kivuga amateka y'isi kuva isi kiremwa mu buryo burambuye cyane kurusha igitabo cy'Itangiriro. Gishyira imbaraga mu mategeko y'Imana n'imihango y'Abayahudi, tanga ishusho yuzuye y'amateka ya kera n'uburyo Imana yagiranye isezerano n'abantu. Ibitabo bya Mikabiyani bitandukanye n'ibitabo by'Abamakabe biri muri Bibiliya z'Abagatolika. Ibya Ethiopia bivuga amateka atandukanye y'intambara z'Abayahudi, bitanga ishusho y'uburyo Abayahudi barwanaga kugira ngo barinde idini ryabo n'umurage wabo. Kuki ibi bitabo byakuwemo mu zindi Bibiliya, kandi se ni bande babikuyemo? Ese byari igikorwa cy'Imana cyangwa se cy'abantu? Ibinyejana bya kera cyane cyane mu nama ya Nikaya muri 325 nyuma y'ivuka rya Yesu na 397, abayobozi b'amadini mu Burayi bafashe umwanzuro wo guhitamo ibitabo bemera ko ari ibyera kurusha ibindi. Ibitabo bimwe babikuyemo bavuga ko bitoroshye kubisobanura, ko bishobora kuyobya abantu. Ibi byari igikorwa cya politike n'iyobokamana cyo guhuza inyigisho z'idini no gushyiraho urugero rumwe rwa Bibiliya. Reformation y'Abaprotestanti mu kinyejana cya 16 nayo yagize uruhare, aho Martin Luther King n'abandi Protestanti bakuye ibitabo bya Deuterocanonical muri Bibiliya zabo, bavuga ko bidafite inkomoko mu rurimi rw'Igiheburayo rwa kera, kandi ko bitavuga mu Isezerano Rishya. Ibi byose byatumye Bibiliya zacu zigezweho zitandukana n'iya Ethiopia. None kugabanya Bibiliya byagize izihe ngaruka ku mateka n'imyumvire y'Abanyafurika? Ese byaba byarakoreshejwe mu kubica mu mutwe? Guhisha inkomoko ya Israel na Afurika, cyangwa ko Abayahudi ba kera basaga n'abirabura byafashije abakoloni kumvisha Abanyafurika ko Imana yabo yaje iturutse mu Burayi, bityo bagomba kubumvira. Ibi byatumye Abanyafurika benshi bagirwa isano yabo ya kera n'iyobokamana rya Gikristo. Hari na Bibiliya yakozwe ku buryo bwihariye izwi nka Slave Bible, yakuwemo imirongo yose yavugaga ku bwisanzure no kwibohora, nk'amateka ya Mose akura Abisirayeli mu Misiri cyangwa muri Egiputa, maze isigaza imirongo ivuga ko abagaragu bagomba kumvira ba shebuja. Ibi byakozwe mu buryo bugaragara kugira ngo bayobye abirabura batume bumvira ubucakara. Ibi byose birerekana uburyo amateka yagiye ahindurwa kugira ngo akorere inyungu za bamwe. Twinjire ku ngingo ya nyuma ariyo ya 4 ivuga ku isanduku y'isezerano n'amabanga ya Aksamu, kandi tunarebe ku mateka n'akamaro k'isanduku y'isezerano. Isanduku y'isezerano ni kimwe mu bintu byera cyane mu mateka y'Abayahudi n'Abakristo. Yari ikimenyetso cy'isezerano ry'Imana n'Abisirayeli, kandi yari ikintu cyera cyane mu ihema ry'ibonaniro no mu rusengero rwa Salomo. Inkomoko yayo ni iyihe, kandi se yari ifite akahe kamaro? Isanduku y'isezerano yari agasanduku kera cyane kari karimo ibisate by'amategeko 10 Imana yahaye Mose ku musozi wa Sinayi. Yari ikimenyetso cy'isezerano ry'Imana n'Abisirayeli, kandi yari ikintu cyera cyane cyane mu ihema ry'ibonaniro no mu rusengero rwa Salomo. Yari ikimenyetso cy'ubwiza bw'Imana, kandi Abisirayeli bemeraga ko ibaha intsinzi mu
ntambara. Yari ikintu cyera cyane ku buryo nta muntu wese wari wemerewe kuyikoraho cyangwa kuyireba, kuko byafatwaga nko gusuzugura Imana. Reka turebe uko isanduku y'isezerano yageze muri Ethiopia. Ni gute isanduku y'isezerano yaba yarageze muri Ethiopia? None iyi nkuru yaba ifite ishingiro? Tugiye kurebera hamwe inkuru ivugwa mu gitabo cya Kebra na Gasti. Amateka ya kera ya Ethiopia, cyane cyane mu gitabo bita Kebra na Gasti, avuga ko umwamikazi wa Sheba yasuye umwami Salomo i Yerusalemu. Bavuga ko babyaranye umwana w'umuhungu witwa Menelik I, ufatwa nk'uwashinze ubwami bwa Aksum muri Ethiopia. Inkuru ivuga ko Menelik I igihe yari agarutse muri Ethiopia yajyanye isanduku y'isezerano i Yerusalemu, ayikura mu rusengero rwa Salomo kugira ngo ayirinde kurimburwa n'abanzi. Abanyethiopia bemera ko iyi nkuru ari ukuri kandi ko isanduku yageze muri Ethiopia mu buryo bw'Imana. Iyi nkuru ni ingenzi cyane mu mateka ya Ethiopia n'iyobokamana ryayo. Aho isanduku y'isezerano iri ubu ni muri Ethiopia, nta muntu wemerewe kuyireba. Abanya-Ethiopia bemera badashidikanya ko isanduku y'isezerano nyayo iri mu mujyi wa Aksum mu rusengero rwitwa Church of Our Lady Mary of Zion. Iri mu cyumba cyihariye kitagerwamo n'abantu bose. Hari umugabo umwe gusa uba ufite inshingano yo kuyirinda. Nta wundi muntu wemerewe kuyireba, ndetse n'umupapa wa Ethiopia ntabwo yemerewe kuyireba. Uwo murinzi aba agomba kuba mu rusengero ubuzima bwe bwose kugeza apfuye, agasimburwa n'undi. Abanya-Ethiopia bemera ko isanduka ifite imbaraga z'Imana, ishobora kwica umuntu uwo ari we wese uyirebye. Ibi byose birerekana uburyo isanduka irinzwemo cyane kandi kwifatwa nk'ikintu cyera cyane. Kuki isanduku y'isezerano iterekanwa mu ruhame? Kandi se kuki Ethiopia irinda cyane umurage wayo? Ese hari impamvu zihariye zituma ibi biba? Muri Ethiopia ibintu byera ntabwo ari byo kwerekana mu ruhame cyangwa mu bukerarugendo. Kuri bo kuyereka abanyamahanga byaba ari ugusuzugura Imana n'umurage wabo. Ni ikintu cyera cyane kigomba kurindwa mu ibanga. Ikindi ni uko Ethiopia yagiye ibona uburyo umurage wa Afurika wagiye usarurwa n'abakoloni. Itorero rya Ethiopia ryahisemo kugumana umurage waryo munsi y'uburinzi bukomeye bw'abihaye Imana, aho kuwushyira mu maboko y'abacuruzi cyangwa abashakashatsi b'abanyamahanga bashobora kuwukoresha mu nyungu zabo. Ikindi kandi hari inzitane y'ururimi rwitwa Geyezi. Inyandiko nyinshi za kera zanditse mu rurimi rwa Geyezi, bigatuma bigorana ko abanyamahanga basoma cyangwa bazihindura mu zindi ndimi, bityo bikarinda ko zikwirakwizwa mu buryo butari. Ibi byose birerekana uburyo Ethiopia irinda umurage wayo kandi kifatwa nk'ikintu cyera cyane. Amateka yihishe yerekana isano ikomeye hagati ya Afurika n'iyobokamana rya Gikristo. Kumenya amateka bidufasha guhindura imyumvire yacu mu mateka y'iyobokamana, inkomoko y'abantu n'isano iri hagati y'imigabane itandukanye. Bidufasha kumva ko Afurika yagize uruhare runini mu mateka y'isi kurusha uko bigaragara mu bitabo byinshi by'amateka. Ubu bumenyi n'imbaraga mu kwishakamo agaciro, kwibohora mu bitekerezo no kumenya amateka nyayo. Nidushaka ukuri tukagusesengura kandi tukakumenyekanisha, nibwo tuzahumuka amaso tukabona isi mu buryo bwuzuye kandi bw'ukuri. Ntitugomba gutinya ukuri, ahubwo tugomba kugushakisha, tukagusesengura kandi tukakumenyekanisha. Nibwo tuzabasha kubaka isi irimo ubumwe n'amahoro n'ubwiyunge. Iyi ni Global Insight Rwanda. Niba hari inyunganizi cyangwa igitekerezo, twandikire hasi muri komenti utubwire n'icyo wifuza ko twazaganiraho ubutaha. Ntiwibagirwe gukora subscribe, like na share. Turakuraritse mu biganiro byacu by'ubutaha. Bye. Global Insight Rwanda. Open your mind. See beyond. Stories the world never knew, hidden truth deep in time. Discover the world through a different mind. Global Insight Rwanda. See the unseen, know the truth. Global Insight Rwanda. From Rwanda to